umumuhara ho muzi no mama nahantu muzi Wapi na umuzi? So niho vuye ko bagushatse bakomeza. Na mama. Akagicuru. Kiba kugira mama yera tuye. Hacu gikora bigugenda gusamurisha ku mama wawe. Kikasama. Mama wange ntabwo yitsapfa. Icyo nazi na hari. Ariko umutima wange ntabwo nyemeza ko mama yapfuye. Kana kaska. Niyo kumusira inkweto. Merci. Chéri, je suis à la maison. Je suis à la maison. Erega nawe ugira ubwoba buri gihe umpamagara badahari banze batinye. Eshegeye ku munsi wo kwerekana umva rumwe zitandukanye. Zitandukanye zitana mu bakone. Ok. Nta kibazo uzaneguza wenda bahari. Nzi mbasuhuze. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
nyine urambwenge muri shitorushu kandi mbaga umugongo uri kurya niyo mpamvu ufashe na kreti umugongo uri kumva umugongo uri kurya warabyanze ndavuze wunamishwa hano ufite turushu gira vuba ubu rero urabona hano wahakorobye ubu hano wahakorobye ndavuze ngo unama umugongo urakurya warabyanze so unamishwa se nyine ubu hano wahakorobye unama ariko ujya wunama Uhano wahakorobye. Ndabuze ngo uvayo wahakorobye. Koropa nahandi turavuga se. Ntangange rikonje. Nta n'isoni. Urabona wakorobye neza. Uyambwira. Urananwa. Ndavuze ngo unama. Unama ariko. Uyu mukobwa ariko yabaye. Tuko yiteye cyumva. Mbwira urabona ubu wakesheje. Unama. Kira vuba. Koropa neza ariko. Ubu urabona hano hose urabona ubu wahakesheje hano hose. Utakubeshya ngo uyitoragure reba hano gira vuba umva nkubwire wa mukobwa we ndakwanga ku buryo nifuza kutaba muri runo rugo kwako mu bantu bambangamiye nawe urimo ndashaka kwirukana ndakunze nonyiruka niko nahantu ufite nacyo urabizi ko na papa na umva rero nkubwire mu byo wibagirwa wibagirwe mama wawe uri kumva neza sinzongere n'umunsi wa rimwe kubona umwibuka cyangwa ufata ifoto yiwe kubera kuriya yarapfuye Eko, uno wazashatse umukozi. Eh, bari hatari imana. Ah. Eko, uno wazashatse umukozi. Eh, bari hatari imana. Mpa kumbwire Frank. Nibagiye kukubwira. Kagira inkuru rero. Wa mu baby wawe naramuvuga. Ndamwitegereza. Ni mwiza pe narenge aho ongeraho ngo ni mwiza cyane uziko buriya igihe nye gusura Samantha akora mwana naramubonye so kubeshya rase zirifungura ndi kuzireba mba ntakayemo rero ariko ikintu cyambabaje uriya mwana ameze nk'umuntu uba mu gahinda ashobora kuba famiye abamo itamwishimira none se Frank ndakubwire Frank ugomba kugira icyo ukora uriya mukobwa ukamukura mu gihirahiro kuko namara kumenya uburi we nawe azatuza mu muti ako se Arnaud yesu ibyo ngibyo biba bisa ndabyumva ariko utekereza singira bomba
ntagitongira nta frati ntagitana ese uramwe ndamuvana iwabo umujyanaye urumva uko namumaze iki nanjye rwanyi nifite Frank ugomba gukoresha ukushoboye ukagira vuba ukagerageza kuko ejo hashobora kuza inkongobotsi kamugutwa ukaririmba urwubonye Gloria, ndakwiyamye. Frank akwandikira te wowe. No, Frank akwandikira te mbwira Gloria. Ese no why? Frank ni sheri wanjye Gloria. Rushya kunyibira umusheri? Gloria mbwira Rushya kunyibira umusheri. Gloria ndakwiyamye Frank mukure mu mutwe wawe. Ndakwiyamye Gloria. Wowe Frank akwandikira nkande. Ntabwo umuzi utakwandikira. Ntabwo umuzi utakwandikira. Ujura bimbira gute? Ndakwiyamye Gloria ntago ibingi binabyumva wowe. Frank akwandikira tumushere wanjye. Tabona muzanya nti wamunye. Mama, ntago ibingi bi wabyumva. Mama buri munsi nkubwira bya kino gikobwa ko Mama reba noneho. Ibi ni ibiki koko? Iki gikobwa buri munsi mbikubwira ko gishaka kunyibira umushere. Ndebera ibi ni ibiki mama? Ndebera soma. Mama amubwiye akishakira uwe. Niko Gloria. Ibi ni iki? Ibi ni ibiki? Ndakubaza ibi ni ibiki? Uratangiye n'amakosa menshi ufite, sibyo? Reka rero nkubwire wa mukobwa, ku mwana wanjye ufite ibibazo. Zibaho ngaho se nyine. Nta n'isoni. Wakwishakiye iwawe ko gisa. Umva mwana twigende, komeza ukore ibyo yari arimo kuri aso. Mwemukore devoire nje ntawe ndi bukoreje nzakora copy sibyo oya ariko kuri nje nibisanzwe nawe urabizi cyo cyo kirimo oya ako ndi wazagira umunyeshuri mu buvugo oya ntawe nzabizi oya n'uzagira ngo umucecu ko mukahitira namuzi nawe tuza sate mu rwa umuzi Sasa uri kabisa ni ubwambere kwa mubona babe Ha ha ha.
I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house.
sinshaka kugukunda. Uri inshuti ya Samantha. Samantha ni umuvandimwe wanjye. Ni gute nshaka kumuhemukira. Ibyo byihorere. Erega buri nyikora niyo nakunze. Kuko Samantha n'ubwo mwumva mabe na gato. Reka nawe mbitekerezo nzakubwira. Uretse kugenda. Ibyo dore amasaha yagize kandi birashobora kumera nabi. Impeta ntawe na Samantha ndayitanze. Ikizaba nzanywa umuti, ntandiha amafene. Akuriya mwana ni mwiza pe. Papa Samantha, akira nawe irebere irebere ureba ukuntu no mukobwa mushekwa yirwe yibabagaho abandi. Cyangwa yogorora uyu ninde harimo se uyu ninde uyu se ninde kandi korore ndakubwiye ngo iki nkumva no kwita ngo nzongere Ziba ngaho senye. Ntabwo nzongera wako. Gorosi. Ngiye kuguhana. Ku buryo ucika kuri Frank neza, ukamenya ko Frank ari wa Samantha. Turi kumvikana. Kera ugomba kumuhana hahandi azajya abona Frank akumva ko atagomba kumwegera. Kandi se kundi aba yipfiye neza wajya mwipuza. Samantha, kera zara mikoba ngiye muhane, asigaye mu cyo kwa gasogo kwe. Ntabwo nzongera wako. Niba guhane hahandi uzajya ubona Frank ukumva ko utagomba kumwegera, uri kumva neza. Wowe ufite umutwe munini cyane. Dore mbese ko nabayigira. Mbese nzamwereke. Twicaye. Muzaniye amazi. Ihangano byose bizarambira Jean. Ntakubeshye, ikintu kimbabaje cya mbere ni umwana wanjye. Rwose ariho mu buzima butari bwiza. Nanone ni uko musaza wanjye bamubwiye ko napfuye. Ashobora wenda kuzamureraho neza kabiri. Jean, nshakisha ukuntu wabonana n'umwana wawe umwibwire. Wenda amenye ko ukiriho yagira amahoro. Si ubutekereza ko aho aratuje. Ntabwo iryo kosa narikora. Musaza wanjye ambonye yanyica. Kuva amaze kugurisha inzu y'iwacu. Ntampe n'igiceri cy'icumi. Nkajya mu buyobozi nkamurega. Ubu arampiga bukware. Ambonye yanyica. Uzi se ikibazo naringize. Uzi ko buriya umujinya wose ashobora kuba wutura umwana wawe. Wenda abantu barahinduka ntawamenya. Ntako musaza wanjye yakundaga umwishywaho cyane. Ariko afite umugore mubi shaho.
Reka dutegereze turebe ukuntu bizagenda. Wanda hari icyo Imana izakora. Niriwe. Uwo ngaho. Tubahangaha. Mama amaze kunywa. Sanza amazi atetse yashize. Bazanye n'adatetse. Oya, wakoze ntabwo njya nywa amazi atetse. Mare. Nde muravuganaga. Umukobwa waje gusaba amazi yo kunywa. Hey. Reka nanjye njye ku Sanukumaze. Yo kuvoma. Baba bana bari he? Neka bigore nanyi ngi kuyaga. Ese niye najya ngapfa muri uru rugo koko komerewe nabi cyane. Ese ninde wanyakira basa akamara akazi ko mu rugo uko nako nakemera. Unabwo umukunzi bigashoboka. Ntabwo bibaho. Simo, umva natwe umukunzi wawe bikamurira iki? Tutumvira umusore tutamupfa pe. Iki nimba gukunda ntabwo azakuvaho. Usaka umushoboka byose azanagupfire. Bamubwire Gloria, Frank umugendere gake. Ko nukomeza kumugendaho. Uzababara kurusha uko ngukomeza. Yaba ari na mama uvuze ko yazutse. Ibyo soni ntabwo mbiha agaciro. Murakoze. Nuko rero, umwihore ko nukomeza kumugendaho. Mbere kubera ko mbikunda. Mwana wanjye nubwo tutari kumwe ariko uri umunyamugisha. Iyo mpeta wambaye ntuzayikuremo. Nuyikuramo uzaba utayenze isezerano ryawe. Iyi mpeta ntihazagira umuntu ukubaza aho wayikuye ngo ubimubwire. Kandi ntihazagire n'uyigukuramo.
izakurwamo n'uwayikwambitse akwambika yisezerano. Ikindi uzashaka kuyikwambura ntuzabyemere kugeza ubwo igitonyanga cyawe cya nyuma cy'amaraso kitakayewe. Impeta ntabwo ari ayindi yanjye. Impeta wayikuye hehe? Gloria, ese ya mpeta yanjye? Gloria, iyo mpeta yanjye wayikuye hehe? Gloria, ntabwo ari ayindi kubaza. Impeta yanjye wayikuye hehe? Impeta ni yanjye.